Gana urubuga rw'irembo ufunguze konti yawe uyu munsi. Reka turebe uko bigaragara muri telefone. Jya ahanditse konti, hitamo iyandikishe. Nukanda iyandikishe, barakuzanira aho ubasha gushyira nomero y'irangamuntu ndetse na nomero ya telefone. Andikamo nomero yawe y'irangamuntu, ushyiremo na nomero ya telefone, maze wiyandikishe. Urahita wakira ubutumwa bugufi bukubiyemo umubare w'ibanga wa mbere wakoresha ufunguza konti. Fata uwo mubare w'ibanga uwukoreshe ku rubuga winjira muri konti yawe bwa mbere. Urasabwa guhimba undi mubare w'ibanga. Himba umubare wizeye maze winjire muri konti yawe. Ubu wabyikorera.